Shalom shalom bwoko bw'Imana, Yesu ashimwe cyane. Nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe kuri mwebwe mwese mubashije gufata umwanya kugira ngo tubane muri iki gitondo muri morning prayer, isengesho ryiza ryo mu gitondo, isengesho rihindura ubuzima bwacu, isengesho ritanga icyerekezo kubw'umunsi tuba twatangiye. Imana ihabwa icubahiro rero kandi bakomeze ibagire neza. Reka mbasabe muri iki gitondo twongeye dufata akanya dusangiza abandi isengesho kugira ngo nabo bahabwe umugisha binyuze mu ijambo ry'Imana. Ndizera ko Uwiteka akomeje kubarinda, akomeje kubagira neza umwe wese aho aherereye. Turabashimira mwebwe mwese mukomeje kubana natwe buri munsi musengana natwe. Uwiteka abagire neza kandi abiteho mu izina rya Yesu Kristo. Muri iki cyumweru ndumva Imana yashize mu mutima gukomeza imitima y'abantu benshi. Ibi bihe turimwo ni bihe bitoroshe, ni bihe bigoye, ariko nanone kuba Kristo, kubizera Imana, nta handi bakura ibyiringiro byo kubaho, nta handi bakura amahoro, nta handi bakura kugugwa neza uretse mu Mana. Rero iki gihe ni igihe cyiza cyo kongera kwegera Imana, cyo kongera gusuka imitima yacu, ibyiringiro byacu, kwizera kwacu tukabishira ku Mana yaduhaye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Rero ntucike intege, ntusubire inyuma, ntiwemere ko Satani aguteza ubwoba n'ibibazo, ahubwo ukomeze kugwanga amaso Imana, kuko Uwiteka ntazaguta. Iyo usomye ijambo ry'Imana muri Zaburi 121 umurongo wa mbere, Bibiliya iravuga ngo indirimbo y'amazabuka ngo nduburira amaso yanje ku misozi, gutabaga kwanje kuzava hehe. Uyu mwanditsi w'Izaburi birashoboka ko nawe yari mu bibazo, ariko akomeza kwibaza, ese gutabaga kwanje kuraturuka hehe? Cyo kimwe nawe muri kino gitondo uri kuriyumvira mu buzima bwawe, uribaza ko ni mu bibazo byinshi, ko ni mu ngorane nyinshi, fise amadeni menshi, ibintu byose biri kwanga gucamwo. Ese gutabaga kwanje kurava hehe? Ninde uri buntabare? Abantu bo mu muryango wawe baragutereranije, inshuti zawe, babandi wari wizeye baragutereranije. Uri kwibaza ngo gutabaga kwanje kurava hehe muri kino gitondo? Reka nkubwire, iyo usomye ku murongo wa 3 Bibiliya iravuga ngo ntazakundira ibirenge byawe uko bitezuka, ukurinda ntazahunikira. Yesu ashimwe cyane. Imana yakuremye, Imana yagukunze, Imana yaguhaye Kristo. Reka nkubwire, ntagizigera iguta, ntagizigera kureka. Nubwo ubona ibibazo ari byinshi, ingorane ari nyinshi, reka nkubwire, komeza wizera Imana, komeza utakambira Imana, komeza usenga usaba Imana. Ugutabaga kwawe nta guturuka, kuraturuka ku Uwiteka, ko Imana niyo murinzi wawe. Usomye ku murongo wa 5 Bibiliya iravuga ngo Uwiteka niwe murinzi wawe, Uwiteka ni igicucu cyawe iburyo bwawe. Haleluya. Nubwo nta muntu numwe yakurindira ubuzima, yakurindira ibyawe, nubwo nta muntu numwe yagufasha ko gutabare, reka nkubwire ngo Uwiteka waremye isi n'ijuru. Bibiliya atubwiye ngo ni umurinzi wawe. Haleluya. Imana ni umurinzi wawe. Ese wakura amaso ku Mana ukayashira hehe? Abantu ko bahemuka, abantu ko bahinduka, abantu ko baduta, ariko Imana yo twayize, Imana yo twayiringiye ikomeza kubana natwe ikatugirira neza. Yesu ashimwe cyane. Umurongo w'indwi uravuga ngo Uwiteka azakurinda ikibi cyose, niwe uzarinda ubugingo bwawe. Haleluya. Uwiteka numwemerera araza kukurinda ubuzima bwawe, araza kukurinda ikibi cyose cyoza kigana ubuzima bwawe. Reka nkubwire, ntutinye iby'isi, ntutinye abantu, ntutinye ikintu na kimwe cyo mu isi. Wowe hanga amaso Imana. Haleluya. Bigutera ubwoba ntutinye, ubwire Imana ngo Mana waravuze mu ijambo ryawe ngo uzondinda ikibi cyose. Haleluya. Wemere Uwiteka kurinde, wemere Uwiteka abane nawe mu izina rya Yesu Kristo. Dusoza umurongo w'8 uravuga ngo Uwiteka azakurinda amajya n'amaza, uhereye na none ukageza iteka ryose. Dufite isezerano bene data ry'Imana ku buzima bwacu. Imana yasezeranyije kurinda ubuzima bwacu, kuturinda n'ibyacu byose, ngo kugeza iteka ryose. Haleluya. Niki kiguteye ubwoba muri kino gitondo? Niki kiguciye umutima? Niki kikuranduye umutima? Niki gitumye
uhora widoga, uhora witotomba, ubuzima bwawe bugahora buhungabanye niki Uwiteka aragusezeranya kugira ngo ndi umurinzi wawe, ngo nzokurinda amaja n'amaza. Reka nkubwire, vana amaso kubyo urebesha amaso y'umubiri, vana ibyiringiro byawe ku bantu, ongera ugarukire Imana, ongera usenge Imana. Wagendeye kure y'Imana igihe kinini, wakoze ibyaha igihe kinini, Imana isa nkaho iri kure yawe, ariko ntabwo yigeze ijya kure yawe, ni wowe wayigiye kure. Iki gitondo ongera kandi wiyunge n'Imana, ubwira Imana ngo Mana, ndagarutse kugira ngo umbere umurinzi, ndagarutse kugira ngo undinde, ndagarutse kugira ngo unyobore mu nzira zawe. Imana yaza kubikora muri iki gitondo, kandi uyu munsi waza kurangira ubonye kugira neza kw'Imana. Reka dusenge muri kano kanya. Data, mu izina rya Yesu Kristo, ndasengera mwene data ariko aranyumva, mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ryawe ni ukuri, kandi iyo turyizeye ribasha guhindura ubuzima bwacu. Uradusezeranya kuri umurinzi wacu, uzaturinda ikibi, uzaturinda amajya n'abaza, uzaturinda imitego yose y'umwase. Ndasengera mwene data, iri jambo rimusohoreho mu izina rya Yesu Kristo, abone uburinzi bwawe, abone gukomera kwawe, abone imbaraga zawe, abone ikiganza cyawe mu izina rya Yesu Kristo. Imitego yose y'umwanzi ihinduka ubusa muri kano gatondo mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Uwiteka kugirire neza, kandi abane nawe uyu munsi, usangiza abandi isengesho, nawe bahabwa umugisha. Mwarahezagiwe. Shalom shalom.